Rero njye nari ngiye nyine ku kazi ngo ndebe n'ibindi bintu ukuntu bimeze. Nari ngiye kukubwira ko ibintu bigenda neza no kukubwira icyo kibazo, kuko wari umbwiye ko uri mu rugo. Sha, umva, merci, merci. Nkomeze ngende mu nubwo kazi. Naguherekeza nyine tumba. Gusa nyine wowe umutware neza pe, umutware neza. Bariya abana baba bafite ibibazo byinshi, wasanga yanakwiyahura kuko wabimenye. Wowe urebe inzira ugenda ubinyuzamo kugira ngo umufashe nyine. Ubwo tuzashaka nuko twajya kureba uwo muganga, sibyo? Reka ubwo rero ngende, nta kibazo, wikwirirwa umerekeza. Akangende nkomeze akazi kanjye. Umva, igendere, gendere. Turaza Neza. gusubira, sawa? Sawa. Mana yanjye, kubera ko umwana wanjye koko yageze kuri uru rwego ngo ntabwo yamara icyumweru atabonanye n'umugabo, mu izina rya Yesu. Data we. Mama, wiriwe. Kesi, wiriwe. Kesi, ngwino ubanza unsuhuze. Ubwo simba musuhuje. Ubwo simba musuhuje. Wiriwe se uzimeze gute? Usanga nanarwaye utabizi. Oya, ndabizi, umeze neza. Meze neza? Njye ntabwo meze neza. Wabaye iki se? Hmm? Ngambwira basi. Ese sibyo nari nkeneye nyine, ukanyitaho nyine. Mama nawe, nase ubabaye iki? Warwaye? Ntabwo narwaye, Kesi. Byagenze gute? Ntabwo narwaye, ariko mba nkeneye kunyicara iruhande, ukanyitaho. Si ubu uzi ko ari nde wundi wanyitaho? Ubu mu gitondo ntabwo twari turi kumwe. Uzi irungu nari mfite. Mama nawe. Wese umeze ute, Kesi? Meze neza. Ese Kesi, hari indi nshuti ufite iri hejuru yanjye nyine iruta mama wawe? Oya mama nawe rwose, uko se urumva yaba ari iyi? Ntabwo bibaho. Basi se ujya wumva hari nk'ikintu waba ufite ku mutima kibanga utari wanganiriza nka mama wawe? Cyangwa ibyo byose ni iby'iki? Ni ukuri ntacyo. Kuki uri kumbaza ibyo bibazo? Kubera iki? Kesi, ndashaka ko tuganira. Ni njye munyamabanga wawe, ndi mama wawe, ndi papa wawe, ndi sister wawe. Urumva nshaka ko naguha amabanga yanjye mfite, nawe haba hari nk'ibanga ufite ukarimbwira. Hari Ariko mama wanjye, ndakeka no kukimara mubwire buri kimwe cyose. Keretse nyine utuntu turi aho ngaho. Utwo ndadushaka. Mama, none se nta kintu sinavuga gute nyine, ni ibintu biri aho nyine atari ngombwa yuko mbikubwira nyine, nta kintu bivuze nyine, ntabwo ari ibintu birenze ku buryo naguhisha nyine. Nkuko ubizuza nyine, ngiye kuguha amakuru mashyashya. Ngape inkuru zawe ubundi zirandyohera. Hakwiye kutajya umbwira inkuru zawe. Ego Mana, ndazikubwira, ahubwo ni ukuba wasibagiwe uri mu munyenga w'urukundo. Ntukansetse. Nuko ndi kubona umeze neza, ntabi. Shameze neza nyine by'iminsi. Amakuru ese y'umugabo wawe? Amakuru ni meza. Aracyazana abakobwa se cyangwa? Bisa nkaho byarangiye nyine, yabihagaritse. Namweretse nanjye ko byambabaje cyane, asa nkaho arekera agabanya. Ubundi kumva urugo rero rumeze neza, ibintu n'umutekano. Ubwo atakijya mu bakobwa se, ubu hari ikindi kibazo gihari? Urugo rugiye ruburamo ibigeragezo. Ngo Mana, nta Byaranyubeshye. Icyari gikomeye cyane niba ari abakobwa, ubwo barangiye ubu ni amahoro. Nanone buriya nendaga gusara nyine, hari umushyitsi Samu yazanye. Umushyitsi wo muri famille ye se? Uwo bakorana ngo Ni nyine ngo umuhungu, ni umukobwa, ni iki? Ko ari umusore w'igikwera, ntabwo umuzi. Yaramuzanye nyine ngo tube tumucumbikiye iminsi mikeya. Hari ikibazo se? Urugo si urugendwa. Urahura n'iki? Angeze bubi. Akuma aho ushaka icyo kwiba se, yakora iki? Mba mbona nawe bizarangira nyine bibaye nk'uko abandi bigenda. Udatuma nseka, mfashe ku munwa. Bizarangira ngo bigenze gute? Ubona ari Bizarangira kugukunda. nyine bigenze uko akunda. Umva, ejo hari habuze gato Ngo muryamane? Nuko se habura Hahandi iki? nabonaga byarangiye nta n'igisigaye. Nuko se nyine habura iki? Imana yahagobotse, sinzi icyo Nawe nzakora. wumvaga kandi ubishaka. Cyane. Ariko njye ndumva nta n'impamvu yatumye utabikora. Ntiyizi. Reka nkunda Samu. Nese kuba umukunda bivuze ko utabikora? Andi mba numva ntanamuca inyuma. Umuntu ushobora, njye mba numva ibyo bintu ari ibintu birizi, n'ubundi wari usanzwe ubikora na Samu mutarabonana. Yeah, nibyo, ariko imyaka ndimo niyo kwicara nkatuza. Icyo mba ngomba kukubwira ndakikubwira na mama wanjye, abizi, nta kintu naguhisha nyine. None se Kesi, byibuze uba wumva hari nk'ikintu kikubangamiye nko ku mutima utasharinga? Se mama, wabaye iki ko numva uri no kuntera ubwoba? Nyine ndashaka kumenya umwana Mbanze wanjye ndikubwize bimeze gute. ukuri, nta kintu na kimwe pe. Ahubwo nimba hari ikintu ushaka kumbwira, wambwira. Kesi. Kayana. Kuba kumara icyumweru utabonanye n'umugabo byaba ari ibintu bigoye kuri wowe. Kesi, byagenze gute? Ese rero ibyo rero nabikuyemo? Utabizi, Kesi? Kandi ubu ni Mana yanjye. Ubwo niyo nshuti yawe ngo ni Divine yirirwa ibunza ubugambo. Divine se, oya, byihorere. Divine rega ni inshuti yanjye se kuruta uko waba uri inshuti yanjye? Ese mama, wabikuye ibyo bintu? Ngiye ko ntabyo nzi. Nta kibazo kuba Mama, nabimenye. Divine asigaye yirirwa agenda mbunza ahantu hose, aniranya n'abantu ngo njye ngira imico mibi. Ninde wundi wabikubwiye? Ibyo nabikuye nga nawe mbwiza ukuri. Kesi, ntabwo byaba ari byo, ndibeshye? Mama, ntabwo ari Nta byo. kibazo kubimenya, Kesi. Ni njye inshuti yawe, urumva? Nta wundi muntu mu isi wera wirabura ushobora kukugirira ibanga nk'iryo nakugirira. Nta wundi muntu wagufasha muri iyi si Urumva usibye ibyo njyewe. nabikora koko? Urumva, Kesi? Ndashaka kumva hari ikintu uri kumbwira. Ntabwo ari byo, ari kukubeshya. Njyewe uriya mugore ndanamurambiwe, nizeye ko atazarangaruka hano. Ndamurambiwe pe. Ubwo se nk'ibyo mama, ngambwiza ukuri, nawe yakubwiye ibingana iki? Reka nubwo dukora hamwe, uriya ni n'umwana rega, ntabwo twagira n'ibiganiro bigezaho ku buryo. None ma, ibyo nabikuye he? Wabikuye he? Kesi. Ko nzi ko hari abashuti banjye agenda abwira ubugambo. None se tuvuge agenda avuga ubwo bugambo, sinabizi kuko nta nubwo ariho nabikuye nyine. Byaba byaraje bite kugira ngo hari ikintu azi kuri wowe? Byaje bite Mama. nyine kugira ngo agenda kubwira abantu, agenda kubara nk'inkuru Njye se zitari zo? ndabizi, hari gahunda ngirana nawe? Nta n'imwe. Ubwo sinzi impamvu agenda avuga ibintu nk'ibyo ngibyo. Mama, ahubwo ntazongere no kugaruka hano nimba ari ibyo, nimba ageze aho ateranya umwana na mama we gusa. Ibyo nurumva ari Oya, byo. ntabwo yaduteranye. Yaduteje ko Ntabwo wandakariye. yaduteranye. Hino nkubwire, Kesi. Mama, ndakumva. Banza utekereze neza wumve ko hari ikintu wambwira, sibyo? Mama, Mama reka wawe nkubwize ukuri. Ndakumva, sibyo? Ndakumva. Noneho njyewe sinagushyira hanze, ntabwo nashyira hanze umwana wanjye, usibye gushaka uburyo bwiza bwo kuba nagufasha. Ndashaka kumva hari ikintu uri kumbwira. Okay, mama, fine. Okay, nibyo nyine. Ibyo Divine yakubwiye byose niko bimeze. Gusa nashakaga kubihindura nyine nkahinduka. Kandi umbabarire. Ku buryo utamuha se hari ibintu njye mbona nta bya danger biri Samu ntazabibona. Ndasamurwa numva namubangikanye n'undi muntu. Njyewe umugabo uca inyuma mama numva nanjye namwishyura. Sure. Ariko ntabwo ari inama nkugiriye. Yansabye imbabazi ndamubabarira. Ibintu bisa nkaho nyine birangiye, niyo mpamvu mba numva nyine utamubabaza. Twatoza tukareka izo stress. Ariko wa mugani nimba nawe yararetse ba bakobwa akaba atakigenera udukingirizo mu ikofi, ndabizi ko ari mu ikofi, akaba nta bintu byinshi agutera isererende, kumva utamubabaza. Ese nkora iki? None rero nkora iki kugira ngo umusore bamwita Lucas? Ariko ari no kuvuga izina rye nkabona arakuryoheye atanahari. Oya. Oya pe. Ubu nta kindi kintu. Nuko mba ntekereza ukuntu byari bigenze nyine. Byoroshye. Ubu nawe Lucas waramukunze bikabije. Gusa ukuntu uri kumuvuga nkahita mbona. Ntabwo yandutira Sasha. None ubwo bizagenda bite? Ngira inama ahubwo. Nta yindi nama nshyashya yindi. Ni gute ibyo nabyigobotoramo? Nta bindi, ariko nawe ntukagira umwana. Ni ukumwirukana. Si uko wakwirukana umuntu nta kintu mwapfuye, nta kintu. Kandi mwagipfuye? Kuba byibura yashatse ko umuntu aryamana nabyo n'indi mpamvu. Nzamwirukana kandi ari umugabo wanjye wamuzanye mu rugo. Ahubwo umugabo wawe kandi umugabo ariwe wamwirukana mu rugo. Ariko nturi umugore mukuru. Ntuciye akenge. Ntabwo wabura ukuntu umuntu ntabwo wabura ukuntu ukura umuntu udashaka iwawe. Gute se? Icyo nicyo nshaka gute? Festival umugabo wawe nataha muricarana mubwire uti nk'umugore umwe kubana n'abagabo babiri ntabwo bishoboye, ntabwo bisa neza kuba mugenzi wawe ari hano. Afazari twamufasha nimba nta n'inzu nta n'iki tukamufasha no kwishyura inzu akajya gutangira ubuzima akaba hanze kugira ngo ukomeze ugire ute urwane ku rugo rwawe. Yesu we, kuri ibi bintu bigoye. Ntabwo bigoye. Ese Samu nimukundana urabimwumvisha kandi arabyemera. Ndabyumva Kesi, ndabyumva cyane kandi humura ndahari, sibyo? Ndahari, bizakunda, uzabivamo, sibyo? Gusa no kuba wirirwa hano, wava ku ishuri ukumva waba uri hano, ndumva nta kintu byatanga. Byibuze ugiye uza, sibyo? Ukansanga ku kazi, ugahura n'utuntu dutandukanye, ugahura n'abantu batandukanye, ntekereza nabyo hari icyo byagufasha, sibyo? Kandi isura. Mama nyine mbabarire ku bwa buri kimwe. Nyine nanjye ntabwo ari ko mba mbishaka. Ndabyumva Kesi, ndabyumva ariko bizagenda neza, sibyo? Bizagenda neza, uze tujye mu kazi, tuzashaka aba bantu baganiriza abantu babafasha mu bitekerezo, sibyo? Kugeza birangiye. Nta kibazo. Kandi igihe cyose ujye wumva ko ni inshuti yawe ya mbere, nta mpamvu yo kugira ngo umuntu amenye ikibazo umwana wanjye afite ntarakimenya, sibyo? Ntabwo bizongera mama. Nsezeranira noneho ko akazi mu gitondo cyajyana. Ego. Ndabyishimiye, mwana wanjye. Merci mama, kandi nawe wakoze kuba uri kunyumva. Ndakumva cyane.